Ariko chérie, chérie, Nawe njye rero, nawe ushobora kuba nawe ugoranye. Njye twumvikane, sibyo? Njye rwose. Nakubwiye ngo ikintu njyewe kindaje ishinga ni akazi, ni kwishakira amafaranga. Ibyo guhora umbwira ngo turyamane, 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 ninumva bindimo tuzaryamana. Gusa muhe gasopo, ntuzongere kuza unduhira mu matwi umbwira iryo jambo, kuko maze kurirambirwa pe. Rwose. Seve, maze kurirambirwa. Njyewe rero noneho urugo rutarimo gutera akabariro umaze kururambira, mba numva rugeze aho. Umaze Kuko kururambirwa. Imana amaze kururambira. Ubwo uraje umaze kurya amafiriti, dore imyo zabaye imyo, none ngo umaze kurambirwa. None urareba ugasanga Umaze iwacu kurambirwa. Iwacu ntabwo najyaga. Ah. Iwacu ntabwo najyaga, iwacu narajyaga, iwacu narogaga, iwacu nararyamaga, iwacu nakoreshaga buri kimwe. Ikintu cyanzanye aha ngaha ni ukugira ngo mvuge nk'umugore wawe, dukore inshingano zubaka urugo, harimo no gutera akabariro. None se ubwo niba utabishoboye, urumva inshingano uzikora neza, zubahiriza? Noneho nsigaye mvuga nawe ukavuga. Ndavuga iyo Navuga bigeze ukansamira hejuru. Iyo bigeze kuri iyo ngingo, nta mpamvu yatuma navuga. Rero reka mubwire wa Maye, noneho waranerekaga nkavuga ati: "Si uyu muntu utansaba gukora sex." Umva, sinyumva. Menya ari ukwikunda, noneho no mu rugo ni uko. Reka rero mubwire, kandi iki kintu ugiye kukubwira ugishyire mu matwi yawe neza, ucyumve neza. Ngiye kujya mu kazi, ariko nkazongera kumva iryo jambo rimbwiye. Rimwe se uzajya umva rimwe? Njye nawe Uzahora noneho. tuzababara. Noneho nimba ari amagambo uri kumva, umva se, umva nyine mubwire. Umva, niba ari ayo magambo ubwiye, akaye ajya ngo nawe wanize ibintu byahise kigendera. Oh, wow, bébé, uraje. Nari ngukumbuye hano. Nanjye nari ngukumbuye cyane. Chérie, Karame. Cyo kuba uranshimishije pe. Rwose nanjye ni uko. Ariko nanone nubwo unshimishije, none warambabaje buriya gushakana n'uyu mugabo. Burya wihangana, imyaka 2 yari myinshi, nayo nagwaye kugira ngo nanjye duhite tubana. Wagira ngo afite ibintu binyirukansa, nanjye nzi ko neza neza nsanze umuntu uzajya ubikora fresh. Ariko njye nta kibazo, nta mutima mubi mfite, bitewe n'ukuntu nagukunze n'uburyo wagiye unshimisha n'ubu ukaba ukinshimisha. Igihe cyose uzankenerera nzaba ndi nk'inkeragutabara, nzajya mpita nkugeraho. Wowe ujye umbwira gusa ngo aragiye, nzajya mpita nyaruka. Ni ngombwa se nanaguhamagara ahari? Ese bébé, ko uri hano kandi we wakagombye kuba uri kwita kuri madamu? Ba bébé, nari ngukumbuye. Subiza ko ari we wanjye. Kandi uzatuma tuvumbura nawe. Aya nanjye. Ni ngombwa se? Mva nanageza no muri salo, ngewe ikibwira ko ngiye muri douche. Oya, hari hano byaba ari bibi buri. Usanga naradufasha yatwica, kandi se ni umunwa gusa, nta kintu ashoboye, ni ukugira ngo akadasinzira, kigasinzira akakireba ati: "Nk'iki koko nasezeraniye iki nacyo?" Erega buri mukobwa nkawe gutya ubyibushye ufite ibinure nk'ibi Shabyihorere no kuri- umuntu umushobora ashobora kubona abantu bake baba barakoze siporo, bafite capacité. Nkawe noneho wowe sha urakubiye. Acyakora nanjye. Shamva. Uzi ko kuva twatandukana Yego. nta wundi mukobwa ntakongera kugirana nawe amabanga nk'aya ngaya? Ibaze. Kuko urumva uburyo mpora nkutekereza, ntekereza rwose cya kivu cyawe, nkahita ntekereza ko nta wundi ugifite. Sha nanjye ubwo nawe ni uko Ariko ubizi ubu nyine. cyakora Nawe ni uko uzi kubikora nyine, ugatuma uyu munsi ikivu. uranshimishije pe. Rwose. Ariko Ahubwo utamubwiye. si ubu buriri twatoyeje tata du akorera. Wowe urahita ubihindura. Turahindura. Ahubwo se shu mwana we, umva, sinzi, ndamutse nkubuze sinzi ukuntu namara, nahita ndwara. Umva, noneho nkubwira, ahubwo numara kubyo kumbura byo ntibirimo, kuko mu gihe nkiriho nzakomeza ngushimishe, kereka we nubyanga. Ahubwo mva n'undi mupango mfite. Washatse ukuntu ubwira kiriya kigabo cyawe ko ugiye gusura nka bene wanyu baba ruguru, wenda azabyumva cyangwa azamutara, urumva, noneho ukakibwira ko ugiye kumarayo icyumweru, ko ejo ndaramutse abona 500,000 ku cyumweru, dore ejo bundi, ubundi tukigira Rubavu, tukamarayo icyumweru turyoshye. Sha umva, Twidagadura. Numva uwo rwose bana we, umva, twaba dufite iminsi imeze aho wagira ngo turi mu kwa buki. Ibaze noneho twibereye nk'ahantu muri chambre. Dutuje, nta bintu nta muntu by'urusaku. twikanga. Nta byo kuvuga ngo kigiye kuza, ngo kiraje, ngo gisakuze. Izi ikintu gisakuza noneho ni ikintu gishoboye. Cyakahambira, reka tuzigere tujye twinywera byeri, ubundi Wanjye niryamira muri ibi bituza byawe. Shaka ubwiza bwawe. Umva kiriya. Nta wundi mukobwa nkeka uba ufite. Sha, nanjye ntawakundutira pe. Cyangwa nanone niba byarananiranye, iyi mbwa yisiga, uze twibanire burundu. Cyabyemera se? Ukore, umva n'ikindi gitekerezo cya kabiri. Nubwo tugiye guhita tubipanga kano kanya, ko reka tubikoreshe kuko ntabwo tukibonana cyane, sibyo? Waretse uyu mugabo mugakora divorce, mwamara gukora divorce, noneho imitungo ye mukayigabana, mwayigabana ukazana tugahuza imbaraga, ubundi tugahita twibanira. Icyo gitekerezo si cyaba aricyo? Noneho kugira ngo ujye uyivumba, ukajya uyibona buri munsi uko uyishaka. Sha, ukuntu mukunda asubiza ngo nabyanga. Vuga ngo ushakire umwavoka kino kiganiro dushyiraho amakosa dukore se ikunda. Umva, sawa, wawe unkuye wamunshakiye. Urabyemeye se? Do. Niko ko umuntu abyemeye. Umva, sawa, waba unkuye iki kintu se, ikintu nk'iyi kitari. Ntibishoboka, ugatinya inyuma mu nzu yanjye. Mu nzu yawe asa nk'ubu, ubundi ugutinyuka ukavuga nkawe, ukumva ngo uri umugabo kandi uzi ko byakunaniye.